kindi kigenza satani uretse ityazo. Ityazo murarizi. Abatarizi nibuye ryiza cyane riba ryaratoranijwe batyaza icyuma umuhoro icyuma ibintu bisanzwe by'ibyuma n'icyo intorezo ishoka kugira ngo bigire bite bitsare icyo nicyo bita ityazo. Ijambo ry'Imana tugiye kuganiraho ni ijambo rivuga ngo nta kindi kigenza satani uretse iki ityazo. Kubera iki turi gushima Imana? Cya mbere ni uko iturinze tukaba turi bazima. Ikindi ni ibihe byiza by'amasengesho yadusizemo ikabana natwe. Haleluya! Tukaba twarabikoze neza ikadushyigikira. Uyu munsi tukaba twumva tugomba gushima. Rero reka mbabwire ntaravuga ibyo byinshi cyane. Ityazo ubwo bisobanura iki? Ityazo ni ibihe by'amasengesho. Ubundi umuntu ari gusenga abari gucyaza. Haleluya! Iyitorero riri mu bihe byo gusenga riba riri kwicyaza. Haleluya! Ababyumva haleluya! Iyo baririmbye abadiyakoni ingeri zose abayobozi itorero riri mu bihe byo gusenga riba ryamanutse kwicyaza. Haleluya! Barimo batyaza abakobwa, barimo batyaza abaririmbyi, barimo batyaza abadiyakoni, abashumba barimo batyaza kugira ngo bakarihe. Rero ndagira ngo mbabwire icyitonderwa. Imana impaye ijambo rivuga ngo nta kindi kigiye kugenza satani hano ni ugushakira ityazo. Muzi ijambo ubuyobozi bw'u Rwanda bugenderaho ni ijambo rivuga ngo kurinda. Kurinda iki? Ibyagezweho. Ndabesha? Kurinda ibyagezweho. Rero nakomeje mbasa mwuka kubera icyo uri kumpa aya magambo. Kubera icyo utambwiye ngo mvuge ku gutamba ibitambo by'ishimwe. Umwuka komeza kumpata ngo genda ubwire abanyaruri bite ku kurinda ityazo. Haleluya! Kuko satani kiri kumugenza n'ugushakira ityazo mumazeho iminsi. N'ugushakira ityazo mumazeho iminsi mucyarizaho. Mube maso. Reka ikigenza satani ni iki? Ni ityazo. Murinde ibyagezweho. Ibyavuye ku mavi. Ibyavuye ku mavi. Birindishwa murindi cyazo. Reka dusome ijambo ry'Imana riboneka mu gitabo cya mbere cya Samweli. Mbibutse ko amazina yanjye nanone nitwa Ntakiruta Imana Samweli. Amena. Tugiye gusoma rero mu gitabo cy'abazina wanjye. Haleluya! Numvise n'uwashimye nawe ari bazina wanjye Ntakiruta Imana. Mbese hano ni mu rugo ni iwacu. Amen. Igitabo cya mbere cya Samweli igice cya 13 turahera ku murongo wa 17 dusoze icyo gice. Bibiliya mfite ni ku rupapuro rwa 270 mu Isezerano rya Kera. Yovuze akanimero ku rupapuro hari igihe bifasha bene data baba tarabasha kumenya aho ibitabo biherereye. Urupapuro rwa 270 muri Bibiliya mfite. Abafite izo muri 97 nabo barebe ni hafi aho ngaho. Twese twahageze. Ko mutari kumfasha. Twese twahageze. Muzamure nanjye ndi kuzamura. Burya abakinnyi mu kibuga cy'umupira bagirwa n'abafana. Amena. Rero no mu nzu y'Imana umuyobozi umubwiriza
ubutumwa bwiza agirwa n'abamwikiriza b'abakristo. Kuko turi ingingo zigirirana umumaro kandi icyuma gityaza ikindi. Reka dusome guhera ku murongo wa 17. Aravuze ngo buceye abanyazi b'abafilisitiya bava mu rugerero rwabo bica imitwe ingahe? Itatu. Umutwe umwe unyura mu nzira ijya muri Ofuro mu gihugu cya Shuwari, undi mutwe unyura mu nzira ijya i Betiheroni, uwundi unyura mu nzira yo mu rugabano rw'imipaka rwitegeye igikombe cya Sebeyimu cyerekeye mu butayu. Hepfo haravuze ngo umutwe w'amagambo uravuze ngo Abisiraheli bagira bate? Bakenye intwaro zo kugira gute? Ibaza abantu bakenye intwaro zo kurwanisha mu gihe cy'urugamba. Ubwo urumva ahabo haba hakibukwa. Ibaze iri torero kuri fite uyu muriro w'ubusutsi riramutse rikenye intwaro zo kurwanisha. Kwazajya twumva amateka ngo ari kiruri hahoze ububyutse. Murabyumva? Urumva impamvu tugomba kurinda ityazo. Noneho rero mu kiganiro tugiye kuganira cy'ijambo ry'Imana tugiye kubona bazikenye bate ko bari basanzwe bazifite. Ko bari basanzwe bafite ibihe byiza by'amasengesho. Ko bari basanzwe bari mu buzutse ndetse bagatamba ibitambo by'ishimwe. Ko ari amahoro baje gutena intwaro bate. Mane dufasha gusobanukirwa ijambo ryayo. Aravuze ngo icyo gihe nta mucuzi wari ukiboneka muci mu gihugu cyose cya Isiraeli. Urumva ko abacuzi bahahoze? Urumva ko ibihe byiza byahahoze? Ariko Bibiliya iranditse ngo icyo gihe nta mucuzi wari ukiboneka mu gihugu cyose cyande cya Isiraeli. Dukomeze. Kuko abafilisitiya bavuze bati tujye tubuza abaheburayo kwicurisiriza inkota n'amacumu. Ariko abayisraheli bose bajyaga bamanuka bakajya mu bufilisitiya ngo umuntu wese acyarishe uruhabuzo rwe n'isuka ye n'intorezo ye n'umuhoro we. 21 aravuze ngo ariko bari bafite ityazo ryo gutyarizaho imihoro n'amasuka n'ingobe n'intorezo yego n'ityazo ry'ibihosho nibintu biri kumwe yego. 22 aravuze ngo nicyo gituma ku munsi w'intambara mu bantu bari kumwe na Sawuli na Yonatani nta numwe wari utwaye inkota cyangwa icumu. Ariko Sawuli n'umuhungu we na Yonatani bo bari babibitwaje. 23 aravuze ngo nuko abanyagihome b'abafilisitiya barasohoka bigira mu nzira nyabagendwa y'imikishimashi. Amen. Tubumbe Bibiliya zacu tuganire. Umwanya mfite ni mutoya. Abinyuma muri kunyumva? Mugire mutya abari kunyumva. Imana ibahe umugisha. Aha ngaha kuri uyu musozi bibutse ko dusomye hejuru niho Sawuli yakuriwe ku ngoma. Ubwo rugamba rwari rukomeye Samweli akajya gusenga atindayo. Sawuli abona ngo ingabo zimushizeho kubera gutinya urugamba ahita afata icyemezo cyo kujya gutamba ibitambo atarabigenewe kubera ko igihe cy'umunsi mubi cyamugezeho. Samweli ngo amaze Sawuli amaze gutamba Samweli barahageze aramubwira ngo ni kubera iki wasuzuguye itegeko ry'Uwiteka. Aramusobanura ngo nabonye utinze ngo kandi urugamba ruhinanya abantu bashizeho ngo mita ndatamba. Niho Samweli yamubwiye ngo kuko utumva itegeko ry'Uwiteka ryo kurindira no kwihangana icyo Imana yavuze ngo uyu munsi uciwe ku ngoma Uwiteka ngo yitoranyirije undi uhwanye n'uko umutima we ugize gute shaka. Samweli amusiga. Ijambo rero dusomye ry'Imana ritubwiye iki? Tugomba kwitondera abanyaruri. Nubwo turi gutamba ibitambo by'ishimwe ko turi amahoro, ariko nubwo turi gushima ikuzimu ntago babyishimiye. Halo? Nubwo turi gutamba ibitambo by'ishimwe
ishimwe ko turamahoro nubwo tuvuye mu biye byo gusenga umva makuru isuru rya maye ntago ari babyishimiye ntago babyishimiye iyo mama imana imaye ijambo rivuga ngo nta kindi kiri kugenza satani uretse gushaka icyazo ryanyu mube maso torero mube maso bayobosi mube maso mwumviza amagambo z'Uwiteka ari kubwira itorero rya ruri hani shamba riravuze ngo nuko abanyasi b'abafilisitiya biga bamwe imitwe itatu iyi torero ririmo mubyutse rigabwaho ibitero bitandukanye biciye mu buryo butandukanye kubera ko abafilisitiya bashatse kurwanya abayisraeli ngo babatsinde birabananira babagaba igitero birabananira umva ukuntu baje gupanga urugamba haleluya ndagira ngo mbabwire uko turi mu bihe byo gusenga twebwe abanyaruri ikuzimu bari gupanga imipango idasanzwe mube maso torero mube maso murindi byagezweho murindi cyazo muhagararanye murindi uyu muriro w'amasengesho muhagasemo kuko ikuzimu hagurutse ingabo zishinzwe kuza kuzimya murindi igicaniro cy'Uwiteka mube maso ko niyo makuru suru rya mpaye mugihe nateguraga ibyo kubwiriza ibigendanye n'amahoro suru ryambwiye ngo nivuge nta kindi kije guhagurutsa satani uretse kurwanya icyazo ariko mube maso mu murwanya muzatsinda haleluya ngo bicamwe imitwe itatu ngo bamwe banyura ha abandi baca mu makorali abandi bajya mu bana babo abandi bajya mu mirishango abandi basa mu banyamasengesho abandi basa mu banyempano abandi bajya mu bacuransi mbese bagaba ibitera hatandukanye hose umva makuru rero nsobanura turi kumwe ese inahangaha muza abantu bagura inyuma ikugura inyuma ngiye kubahahaya makuru yavuye mugire mutya muti duha inkuru ngiye kubaha makuru yo kugura inyumba aho yavuye tubonye ko abayisraeli bari basanzwe bafite amacyazo yabo bari basanzwe bafite amacumu n'inkota ariko ishambo ryavuze ngo babagabaho ibitero batamenye dore ukuntu byagenze abakuru b'abafilisitiya bakoze imipangu baravuga ngo bariya bayisraeli yo turwanye nabo ntitubatsinda nimwigabe mw'imitwe itatu dore iyi mitwe ikintu yakoze bigize abademobe bigize abaki abademobe n'abantu basezerewe mu ngabo batakira abasirikare bigira abademobe bapanga gahunda yo kugenda bagura inyuma mu bayisraeli noneho mwumva makuru yose haba yaraturutse none abasirikare bakajya bagenda biyambika ibintu by'ibishwarita biyambika nabi bakajya mu bisiraheli bakagera mu rugo rwo kwa pasiteri bakamubwira pasiteri yabareba akavuga ati ariko nturi umusirikare wo mu bafilisitiya akamubwira ati reka da atewe tuheruka ndi umusirikare wo mu bafilisitiya atariko nabivuyemo nabonye urugamba tutazarutsinda nitamo kwibera umucuruzi ahubwo dusigaye twigurira ibyuma mwumvise kandi abayisraeli bari bakenye kubera urugamba abayisraeli bose agahita azana icyo ibyuma afite bakamugurira urumva amacumu si ibyuma inkota si ibyuma barabigura byose mu bayisraeli barabimara barabimara noneho bacunga umuyisraheli bakamuhereza amafaranga yajya mu nzu kukureba ibyuma bamutumye kubera amafaranga menshi bamuhaye bakamucunga aho icyazo riri bakaba bari kubisa umufuka icyazo ryo gucura inkota n'amacumu bakamucunga agiye mu nzu agiye gushaka uko ari kuzenguruka ashaka ngo ibyuma byashaje n'ibiki bakamucunga rya cyazo bakari kubita mu mufuka aka
bakazana ibyuma bakamugurira bagakubita ku rutugu bakagenda uko niko matsazo yo muri Israheli bayamasemo haleluya imani dutabare cyane uko niko matsazo n'amacumu n'inkota byo mu bayisraheli babimase bigira abademobe bigira abantu bagura inyuma ntibabimenya barinshirirwa ntibabimenya bamubona ati sinkusi mu basirikare ntitwaza turwana ati nabivuyemo ati nsigaye nigurira inyuma ati nabonye iby'urugamba ntacyo bimaze kumbe n'abasirikare kumbe n'abasirikare binjiriye itorero kumbe ni intumwa za satani kumbe ni umwuka mubi waje kurwanya ibihe by'amasengesho babagurira inkota babagurira n'amacumu byose barabimara bakabiba amatyazo yabyo barayamara ikintu bakoze babonye ko bazengurutse ya mihana yose bigabyemo barahura baravuga ngo icyazo ryaha mwararizanye iryahariya mwararizanye iryo muri korari mwarifashe cyo mu bacuranzi mwarifashe cyo mu badiyakoni mwarifashe cyo mu banyamasengesho mwarifashe mu banyempano mwarizanye bose bahuza umugambi ngo dore ngaya n'inkota zabo ijambo ry'Imana barikuyemo amacumu bayakuyemo baravuga ngo ngibi turabifite bahita batanga raporo ku bakuru b'ingabo b'abafilisitiya barababwira ngo ibikoresho byose twabimaze muri Israheli barababwira ngo ibikoresho byose turabifite ngo bari babasigiye ngo amatyazo yo gucyaza ngo duhoro ngo impabuzo ibintu by'amafuti bitagize icyo bimaze bese basigara baririmba ariko nta bihe byo gusenga bagifite basigara bakora umurimo w'Imana ariko nta bihe by'amasengesho bagifite barakamutse ibyo ntacyo bikanga satani bibutse ko satani akora ibintu bitatu abuza umugambi w'Imana kugerwaho iyo bimunaniye aza kuwurwanya iyo byanze bimunaniye kuwurwanya aza kuwivangamo aza kuwivangamo nicyo bakoreye abayisraheli baza kubivangamo biyambuye imyambaro ya gisirikare biyambika gisivire baza bagura inyumba baraterwa abayisraheli ntibabimenya abasirikare b'abafilisitiya bamaze kurundanya icyazo n'inkota n'amacumu by'abayisraheli batanga raporo ku bafilisitiya baravuga ngo twabarangije amacyazo yose turayafite inkota n'amacumu byose turabifite ngibi nibwo hano hasi twasomye ngo bahita bapanga urugamba rudasanzwe babonye ko babashegeje nta ukigira ibihe byo gusenga bahita babagabaho igitero cyeruye ku manywa ijambo riravuze ngo kuri uwo munsi w'intambara umva inkuru ibabashe abantu bahoranye icyazo abantu bahoranye inkota abantu bahoze ijambo ry'Imana riri mu mitima yabo abantu bahoranye amacumu abantu bahoranye imbuto zo kwera ijambo riravuga ngo kuri uwo munsi w'urugamba ngo nta muyisiraheli n'umwe wari ufite inkota cyangwa icumu abantu bahoze bari mu nzu y'Imana buzuye umwuka wera abantu bahoze ari amanyamasengesho ariko satani amaze kubagabaho igitero batarabimenye none afungura intambara yeruye asanga ngo nta n'umwe mu bari kumwe na Sawuli na Yonatani ngo nta n'umwe wari ufite icumu cyangwa inkota ngo kiretse abo ngabo bombi izo za mariki ijambo ry'ikinyarwanda riravuga ngo umwe arya bihora umwe agira gute abantu babiri bamariki mu gihugu cyose kandi cyagabweho igitero abayisraheli bajye gusakisha ajye kureba inkota asanga barayitwaye yarayigurishije bajye gushaka amatyazo aho yarari basanga bayatwaye kera baribura niho twasomye ngo abafilisitiya uwo munsi ngo bigira ngo bagenda neza batembera mu bayisraheli bafashe igihugu bagifashe nta urwanya kubera ko abayisraheli baratewe ntibabimenya bambuwe icyazo ntibabimenya ijambo ryavuze ngo abayisraheli bake niki intwaro zo kurwanisha nyamara barazihoranye nsoza ndagira ngo mbabwire bakristo b'abanyaruri ntimubone gutya muri bihe byo gusenga oya nico gihe cyo gukomeza gusenga nico gihe cyo gukomeza ibihe byo gusenga ibi bihe byiza mufitiye umunezero kuguhuza ubu bumwe iri saka mufite nimuririndisha ibihe nanone byo gusenga ibyavuye ku mavi birindishwa mavi bitabaye ibyo mwazahera ngo ariko ngo twigeze tugira ibihe mwanzi yarabateye ntimubimenye
Nimunga maso ntwari zuwiteka nimurinda matsazo bagabo nimwongera ahubwe ibihe byo gusenga kuko mwaza hagurukanye ibitero kuko yamaze kubona umuriri kusamukira ngaha yamaze kureba amasoko ari gutemba hangaha yamaze kubona amahoro ari mu miryango ahagurutswe no gutwara iryo cyazo ahagurukijwe no gutwara iryo cyazo dasoshe ibyavuye ku mafi birindishwa amafi basore rubyiruko rugenzi rwanje iki si igihe cyo kudamarara ni igihe cyo gusubira kukageza ahubwo ni igihe cyo kwiyongeza amasengesho ahubwo Mose yarasengaga kongera kazamu ku musozi Yesu yarasengaga kongera kazamu ku musozi nico giye ngo mukomeze iricazo ryitwa ibihe byo gusenga kubera ko itora ryo riri mu bihe byo gusenga ryunga ubumwe iyo ni inkuru mbi kuzimu itora riri mu bihe byo gusenga indwara zirakira ku musozi wa ruri iyo ni inkuru mbi kuzimu itora riri mu bihe byo gusenga abantu barakundana iyo ni inkuru mbi kuzimu abantu batanga amaturo n'umutima ukunze iyo ni inkuru mbi kuzimu uwo ni umuriro uri kumanuka utwika ikuzimu nimuhagarare neza murindi cyazo yemwe banyaruri nimurindi cyazo kuko abafilisitiya bagabye imitwe itatu kuza kurwanya umuriro uri kwakira hangaha kuza gutabira iriba ryamaze gufukurwa hangaha nimuba maso murindi cyazo nimube maso murindi cyazo baririmbye mwe nimwongere mube maso kandi murindi cyazo iki gikundira mufite ubu bwiza buri kugaragara mu iteraniro uyu muco warirasiye nimuwurindisha ibihe byo gusenga kandi kuko hagabwa imitwe itatu nimube maso munyemerere twigire ijuru dusenge hatuma mwabona gutya muhagaze muri aka gakiza bakabaga baho umutwe wo gukora ibyaha itorero rigasinda ibyaha kandi ryari riri gutamba igitambo cy'ishimwe kandi ryari rifite inkota n'amacumu n'amatyazo ariko reka twongere dusaba Imana yongere iduhe imbaraga ahubwo twongere dusubire mu bihe byo gusenga nk'aho bitigeze kubaho ibyavuye ku mavi birindishwa iki amavi reka ningingo umushumba asa dusengera Imana mbese murabona ibi bintu bidakwiye murabona bidakwiye reka dusaba Imana rubyiruko hato mutaba nk'abandi babyeyi mutaba nk'abandi bagabo basore mutaba nk'abandi dusabe Imana iturindire icyazo Imana ibahe umugisha umiteho mukiza we umvuko nganya ugugenderera bandi nange unsige Yesu mukiza Baba, hi.
ye pa kukize da Yesu mukiza Andi na njenusige Mana datwa twese uri mwishuru mu izina rya Yesu turagushimiye kutugendere muri iki gitondo katubwira yuko ibihe byacu tukuye kubirindisha ibihe byo gusenga katubwira yuko mwami dukuye gukomera ku ntwaro tukagenda n'intwaro zose z'Imana kugira ngo tubashe guhagarara ku munsi mubi turangije byose abisirayeli bagize ikibazo gikomeye abafilisitiya barabinjirira bamaze kubanyaga intwaro bamaze kubanyaga amatyazo bamaze kubakura ku bihe byabo mwami babonye uko babarangije bituma bidegembya muri iyi minsi abadayimoni baragenda bidegembya baragenda bonona baragenda bakora ibibi mu itorero ariko turasenze mu izina rya Yesu kugira ngo ibihe byacu byo gusenga byo kwegera Imana ubitugarurire bimere nk'ibya kera hanyuma tubirindishe baraga z'amasengesho urakoze turagushimiye mugaragu wawe umuhe umugisha natwe twumvise amagambo yawe uduhe umugisha itorero ryawe Imana ukomeze kutushyigikira kandi dukomeje twumva ijambo ryawe shyigikira umukozi wawe ugiye gukomeza tubwira icyo wamutumyeho kuri twebwe Mana nuko nubane nawe kandi ubane natwe mu izina rya Yesu Kristo amen.